Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwe mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda acicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikira uyu munsi ya video kandi kuri buto itukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Icyumweru kirashize Munezero Aline wamenyekanye nka Bijou muri filimi y'uruhererekane y'abamenya, akoze ubukwe hamwe na Lionel Sentore umuhanzi mu njyana gakondo. Kuri ubu ngubu ibintu bikaba bikomeje kugenda biba byiza ndetse binamera cyangwa se binajya mu buryo bushimishije cyane, nk'uko bikomeje kugenda bigaragara ku mbuga nkoranyambaga, aho abangaba bakomeje kugenda bagaragaza ibyishimo bidasanzwe buri umwe yatewe no kuba kugeza ubu ngubu abangaba bari kubana. Nibyo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye, tubabwire byinshi ndetse tubabwire n'ibyo abangaba bakomeje kugenza batangaza ndetse nuko kugeza ubu ngubu mu rugo rwabo byifashe. Ngusaba ubane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye ure munsi ya video kandi kuri buto itukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda zitandukanye tugenda tubagezaho. Mbere yuko tugaruka kuri uyu mubano w'abangaba, reka tubanze tubabwire uko bizatangiye duhereye ku munsi uyu Munezero Aline yambikagwaho impeta kugeza magingo aya. Hari ku itariki ya 16 z'ukwezi ko kuboza nibwo Munezero Aline uzwi mu nka Bijou muri filimi y'uruhererekane y'abamenya yizizaga isabukuru y'amavuko. Akaba ari n'inshuro ya mbere yari agiye kwizihiza iyi sabukuru y'amavuko ye afite umukunzi witwa Lionel Sentore. Icyo gihe rero bakaba bari bari no kwitegura kubana, niwo munsi yambitswe impeta ndetse uyu Lionel Sentore akaba yarateye intambwe ikomeye yambika uyu mukunzi we impeta. Ibi rero byakurikiranye cyangwa se byari byabanjirijwe n'ubutumwa Lionel Sentore yari yashyize kuri story ye ya Instagram, aho Lionel Sentore yifurije umukunzi we isabukuru ndetse amwibutsa ko yihariye cyane mu buzima bwe kandi ko amukunda cyane. Uyu Lionel Sentore icyo gihe yari yagize ati: "Isabukuru nziza rukundo rurema, akomeze akuremane ubwiza bwiwe kuko urihariye, kukuvuga bwakira bugacya, gusa ndagukunda." Akaba rero ari amagambo uyu muhanzi uririmba indirimbo za gakondo yanyujije ku rubuga rwe rwa Instagram. Rero nyuma y'uyu yaya magambo ku mugoroba wo kwita cya 16 nibwo uyu Lionel Sentore yafashe icyemezo cyo kwambika impeta umukunzi we Munezero Aline, maze ibintu bikomeza kugenda biba byiza. Ibi rero bikaba byaraje nyuma yuko ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa Kanama umwaka w'2021 nibwo Aline yatunguranye avuga amagambo akomeye agaragaza ko ari mu munyenga w'urukundo n'uyu muhanzi, aho uyu Bijou yagize ati: "Gukunda ntacyo bimaze, igifite umumaro ni ugukundwa, ariko ikiruta byose ni ugukunda ukanakundwa. Nzagukunda Lionel Sentore." Kuva icyo gihe rero uyu Munezero Aline yashyira aya magambo y'urukundo hanze. Rero icyo gihe nibwo urukundo rw'aba bombi rwatangiye guhwihwiswa, ruza kujya ku karubanda nyirizina ubwo Lionel Sentore yazaga mu Rwanda muri umwaka w'2021, aho yaraje kuganira n'umukunzi we Munezero Aline. Ni nabwo rero hatangiye kujya hanze amafoto yabo bari kumwe basomana basohokanye nk'abakunzi. Ibintu byakomeje kugenda biba byiza ndetse bigenda biba n'uburyohe, abantu rero batangira kumenya iby'urukundo rw'aba ngaba. Biza kuba karusho rero ndetse n'ibyishimo bidasanzwe kuwa gatandatu ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2022, ubwo abangaba bakoraga ubukwe. Akaba rero ari ubukwe bakoze, ubukwe rero bwabo bwabanjirijwe n'umuhango wo gusaba no gukwa. Ibi bikaba byarabereye kuri Golden Garden i Rebero mu gihe basezeraniye muri AR i Remera. Rero ibyishimo byakomeje kuba byinshi, maze Munezero Aline abinyujije kuri konti ya Instagram yashimiye Imana, aho yavuze ko ari umugisha
umugisha yazanye mu buzima bwe. Uyu munezero Arine yagize ati urakoze mwami kubwo umugisha wazanye mu buzima bwanjye, wampaye ibirenze ibyo natekerezaga, wankikije abantu bahora banyitaho, wampaye umuryango n'inshuti bampa umugisha umunsi ku munsi n'amagambo meza ndetse n'ibikorwa. Yakomeje ashimira Lionel Sentore kuba yaramureme cyangwa se kuba yaremeye kumukunda ndetse amusezeranya ko nawe azamukunda iteka ryose. Aho yagize ati wakoresheje igikundiro cyawe bwa mbere duhura, isura yawe ni ikintu ndashobora kwibagirwa, nishimiye ko nawe wankunze tutari kumwe, nari kwisanga nijimye, ndagukunda mukunzi kandi niko bizahora mukundwa, uri impamvu ituma mbaho, utuma ntuza umurukundo, umutima wawe urasukuye nk'inuma. Akaba rero ari byo yanditse ku rubuga rwe rwa Instagram abwira umukunzi we. Ibi rero akaba yarabyanditse nyuma y'iminsi mike cyangwa se nyuma y'amasaha make yarashize abangaba bahanye isezerano ryo kubana karamata. Akaba rero ari ibintu byo kwishimirwa ndetse akaba ari n'ibintu byakomeje kugenda bigaruka ndetse binishimirwa n'abatari bake. Uyu mukunzi rero cyangwa se uyu mugabo wa Bijou nawe yifashe urubuga rwe rwa Instagram maze ashyiraho amafoto yo mu muhango wo gusaba arangije, yandika agira ati Rurema yaremye isi n'abantu, iduha ubwenge buhuza abayo, iduha urukundo rubanya abayo, wari inshuti ibihe byose, benshi bagufataga nk'abavandimwe ariko njye ubu ngufata nk'uwo nihebeye mu bihe byose, nzabaho kuko indahiro yabivuze, ndagukunda Arine. Akaba rero ari amagambo uyu mukunzi we yanditse ku rubuga rwe rwa Instagram. Akaba yaranditse nyuma y'iminsi igera kuri ibiri abangaba bahanye isezerano ryo kubana karamata nk'umugabo n'umugore, ndetse rero ibyishimo byakomeje kugenda biba byinshi kuko rero Munezero Aline nawe yakomeje kugenda agaragaza akanyamuneza kadasanzwe ku rubuga rwe rwa Instagram. Nko ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2022 nabwo yafashe umwanya maze ashyira amafoto ku rubuga rwe rwa Instagram. Amafoto rero yagaragazaga abangaba mu birori by'ubukwe, arangije aragira ati warakoze mana, warakoze kungira umugore uzaba mu nzu yawe, uzagutekera, uzakuraza. Ibi rero ndabyishimira kuba warangiza umugore mu buto bwawe, ukanyemerera ukangira mama w'abana bawe. Akaba ari amagambo uyu Munezero Aline yabwiye Lionel Sentore abinyujije ku rubuga rwe rwa Instagram. Akaba yarongeye ashyiraho andi mafoto amugaragaza mu byishimo bidasanzwe, agira ati dictionary y'icyongereza ntabwo yabisobanura neza kubera ko ifite amagambo make atashobora gusobanura uburyo ngukunda Lionel Sentore. Akaba rero amagambo yanditse ku rubuga rwa Instagram ubwo yashyiragaho amafoto agaragaza abangaba mu muhango w'ubukwe, ndetse rero na Lionel Sentore akaba yarabigenje uko nawe afata aya mafoto y'ubukwe yashyira ku rubuga rwe rwa Instagram, arangije ati mfite umugisha kuba ngufite iruhande rwanjye, sinashobora kwiyumvisha uburyo nabaho ntagufite mu buzima bwanjye, ni wowe nkeneye, ni wowe nzahora nkenera ibihe n'ibihe Arine amunezera. Akaba ari byo yanditse rero ku rubuga rwe rwa Instagram. Ibintu byakomeje kugenda bivugwa ndetse bikanishimirwa n'abatari bake, aho abangaba urukundo rwabo rwakomeje kugenda rugwarukwaho ndetse runavugwa kugeza ubu ngubu. Rero ibyishimo ndetse n'akanyamuneza bikaba bikomeje kugenda byiganza muri uru rugo. Ngayo nguko rero ibi ni biri kugenda bivugwa cyangwa se bicicikana kuri iyi couple ya Munezero Aline wagize izina rikomeye muri filimi y'uruhererekane y'abamenya, ndetse na Lionel Sentore umuhanzi gakondo uririmba indirimbo gakondo, umuhanzi rero utuye ku mugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Ububiligi. Akaba yarasezeranye na Munezero Aline ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2022, nyuma y'uko urukundo rw'abangaba rwatangiye kuvugwa ndetse no gucicikana mu itangazamakuru mu ntangiriro cyangwa se mu kwezi kwa 8, ubwo uyu mukunzi wa Bijou ari mu Rwanda. Aho rero icyo gihe batangiye kugenda bifotozanya amafoto ndetse hakagenda hacicikana n'utuvideo abangaba basohokanye cyangwa bari kumwe, ibintu byahamije ko bari mu rukundo, bikagenda bibakarusha ubwo abangaba barushagaho kugenda baterana imitoma
nama yaba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu itangazamakuru aho umwe yemeraga ko bari mu rukundo noneho kuri ubu ngubu rero ibintu bikaba byarakomeje kugenda biba byiza ndetse biba n'uburyohe ngayo nguko rero akaba ari inkuru ya Munezero Arine ndetse n'uyu Renner Sentore ngushimira ufata umwanya ukagenda ubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye nibutse ko tubagezaho amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye byibanda cyane ku myitagaduro ndetse n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicukana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye niba ari ubwa mbere dukurikiye ureye musi ya video kandi kuri buto itukura ukore subscribe uyongere mu muryango mugari wo babana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye itugenza tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bibane na